tuganiriye nk'abanyarwanda cano yawe yaribwa ariko atari ngombwa ko nanga umuntu nkajya kumwandagaza ku mashusho media kugeza ubwo nshobora no gutanga amafaranga amugenzura kugira ngo agwe mu cyaha cyangwa avugweho icyaha kimusebya yego emwe n'abantu twumva bimaze kutugeraha yego reka umwana yinjire mu kintu yiyumvamo niba umubuza kujya guhanga indirimbo ngo yiririmbe cyangwa kujya muri clip ngo abyine cyangwa kujya kuba umukinnyi wa filime ibyo si byo byamutera uburara ashobora no kujya gusaba akazi ahandi hantu utatekerezaga akahurira n'umuntu umuyobya reka rero nkubwire buriya abantu batekereza ko wenda umuntu aguca inyuma afite ibyo yakuburanye ntaho bihuriye na gato kuko akenshi n'irari irari si ukuvuga ngo wabuze ikintu kuri runaka n'irari iryo rari rero uramureka aragenda akagenda aragaruka kagusa ugasaba Imana ngo ajye yibuka kwirinda Amin. Wikomeza kuntera agahinda. Reka, hagarikiraho. Twongeye kubasuhuza mwese mu kiyero TV show. Nkuko mubona uno munsi turi hanze ya studio twagiye gusura umubyeyi wacu dukunda cyane umukinnyi wa filime yamenyekanye nka Mama Nick ku babizi amaze igihe atameze neza tutamubona ariko twaje kumuganiriza ngo tumenye byinshi kuri we katuma umwanya nayo yivuge murakoze cyane yego hariya ubwo ndakwitandira umunyamakuru reka nkwite unyite umusinga kandi cyangwa nkwite mwana wanjye cyangwa kibondo kibondo ndarikunze ariko shaba abantu mukunda gutete kibondo nibyo byiza bivugitse neza kibondo reka nibwire abadukurikiranye nitwa Mukakamanzi Beata ndi umubyeyi ndujukuruje hanyuma muri rusange ku mazina y'umukinnyi Mama Nick hanyuma na kandi ariko abenshi murabizi n'imvune n'imbago ubundi nayo ariko ndi hafi kuyirekura hari ukuntu biri kuza gahoro gahoro hari ukuntu Imana irimo kunkandakanda ariko n'isengesho ryanyu ndabashimira murakoze murakoze cyane abantu benshi cyane bakubuze nka Mama Nick ni nk'ari bose no muri karitsiye ntuyemo niko banyita ko kwita ubyumva gute bundi umva gute kuba witwa Mama Nick Nick atari umwana wawe ahantu ukuntu mbigereranya yego uruhare rwanjye uburyo mbigereranya kwi iryo zina icyo barinyitiye mbese umuti warafashe warakoze wageze ku ndwara abantu bari barwaye abantu bari bakeneye kubona abantu babakinira bikabagera ku mutima bikabakora ku mutima abihana bakihana cyangwa se buri muntu mbese bitewe n'umukino uko wubatse wari wubatse bikabafasha tumaze igihe twarakubuze tutagaragara ku ma social medias tutakubona mu mafilme wari uri kuvuga ngo imbago kuvunika nge ndabizi ariko abatabizi wabasobanurira uko bimeze nawe aho wavuye nawe ugeze ubu mu kwa gatatu k'umwaka ushize ku itariki 17 z'ukwa gatatu nyine nagize impanuka nyigirira ku rugo rwanjye igare ryarenze borodire y'umuhanda riraza rirankubita nuko amagufwa yose ngo konyokonyo noneho byakubitaho n'ubukecuru rega ndanabiseka reka nisekere bana b'Imana reka nisekere kuko urugendo rw'isi udasetse ukabumba umunwa ubwo nyine washiduka na ya ndwara iguhitanye kubera iki kubera kutiha nawe morale ubwo rero ndavunika ndavurwa navuriwe navuye ku muhanda aha
banyerekeza mu ivuriro ry'i Nyarugenge ku bitaro bya Nyarugenge ibitaro bya Nyarugenge bampa transfer injyana igikondo igikondo ahantu hari ivuriro ryiza ariko mbivugiye mu byumve ni ryiza pe ivuriro ry'inkuru nziza igikondo nahasanze rero abaganga nge nabita barumuna b'Imana kuko Imana niyidaharara ngo ihararuke niyikunda umuntu ikamufasha muri byose ikamugirira neza abaganga baramfashije bangirira neza mbese navuga ku muntu wari bubise uhakorera ni murumuna w'Imana mu byumve muri abantu bagaciro kuri je ivuriro ry'inkuru nziza noneho rero byagera kuri dogiteri wambaze byo bikaba karusho Bosco Imana iguhe ibyiza gusa iguhe kobwa na hungu izaguhe kurama ubona buzukuru na buzukuruza ndabikwifurije nk'umubyeyi noneho byagera muri kine rero ubu muntu unyitayo amezi n'amezi muri kine Ben ndakwifuriza imigisha ndakwifuriza kuzabyara kobwa na hungu ndakwifuriza ibyiza byose bitangwa n'Imana n'abandi bose rero ntago ndo narondora ngo mbavemo ariko ndanabaza amazina yabo ariko se umuntu wakwivuza ahantu umwaka wumva ndi muri kine njyayo muri kine ariko ntago nkijyayo nka mbere hari cyahindutse ariko nivuriro munyihanganire ntago babahaye yo kubamamaza ariko nagira ngo tugirire neza abanyarwanda abanyarwanda baba bafite abana hari ukuntu umuntu umwana avuka amaguru ahetamye hagati haciyemo umwanya munini ibyo bintu aho ku ivuriro ry'inkuru nziza barabigorora mu gihe gito cyane umwana akagororoka amaguru umwana akagenda neza ugasanga mbese akaguru ke karagororotse kabaye neza nka ku mwana wavukanye mbese ataravukanye ubwo bumuga ikindi mbese barasanasana iminsi ikicuma tereka twikomereze aho niho igitanda cyari kiri nyine nuko ndongera nsubira no kubagwa bwa kabiri mu kwa cumi ariko ahambere bari barambaze hari harakize ubwo ni kwa kundi nyine umuntu yikubita hasi wenda hakabone ku ruhande rwababaye cyane rutababaye cyane wenda ntirugaragare nuko byagenze ariko nabahanga nabahanga cyane kuko uko ari umeze siko kimeze yewe uko nari meze sinzi uburyo wenda mbivuza abantu bavuga ngo ndakabije ariko nari meze nabi cyane kandi murakoze kumpa umwanya wo kugira ngo mbavugiye ariko si kogagiza iryo vuriro ahubwo ni no kugira ngo abanyarwanda bafite abantu basasiye mu rugo hari ukuntu wenda si abanyarwanda bonyine hari ukuntu umunyarwanda afata umwana wenda yaravukanye icyo kibazo cy'ingingo zitameze neza zitarambutse akamusasira mu gikari noneho wajya wumva umuntu avuze ngo muraho yemwe ukiruka nkubwira umwana genda ukinge atagera mu gikari wa mwana ukamuhisha uhishe ahazaza h'igihugu uhishe heza he ariko nyamara yagiye hagaragara uburwayi bukajya hagaragara buravurwa bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo ujya gukira indwara arayirata ikindi hari abantu babumva ko gukira kw'ikintu ari ukujya hanze kujya kwivuriza mu mahanga cyane cyane iyo bumvishe ko ari indwara nk'izo ngizo bakavuga ngo mu Rwanda naho turajya kuri iryo terambere ariko kubibabwiye nabyo birabafasha kumenya ko mu Rwanda hari ivuriro rivura abo bana ndetse n'abandi bari bo bose bakuze yewe mu Rwanda hari amavuriro urabona iryo rwose nk'umuntu waba afite umwana urabona hari abantu bavuka umwana umugongo udakora neza bamujyana yagakira amaguru adakora neza bigakira nababwira ko mu Rwanda hateye imbere ariko narondogoye mama uje nagorondogoye ndabikenewe
gusa nyine twe dukumbuye n'abandi bari bakumbuye ku ugaruka muri filme ugakina tukakubona kuri social media rero byari bikenewe nawe wari udukumbuye niyo mpamvu tuganije uzukuntu mwaje uzukuntu mba nkumbuye abana bakiri kubera nirirwaga mu rubyiruko nyine nababonye numva ndishimye noneho hajemo no dusanzwe tuziranye nishimye kurusha hari ibintu byinshi hano hanze bimaze igihe bitrendinga kuko wowe umaze igihe utatwiyereka sibyo ariko reka nabyo mbikomozeho abana cyangwa se urubyiruko ruri gukoresha imbuga cyangwa se platforms nabi basebyanya ugashwana n'umuntu n'ahandi sujye in person ngo ubimuganirize sibyo ahubwo ukumva ko kugenda kuri YouTube cyangwa se kugenda ukabitwitinga kuri Twitter ariyo solution nawe nk'umubyeyi wacu dore ko twita abana bawe wabivugaho iki ubibona gute niye nama wabagira inama nagira urubyiruko abana bacu ejo heza igihugu cyacu tugikunda ariko tunikunde niba umuntu ugiranye na mugenzi wawe ikibazo shaka umuryango nyarwanda ni mugari nta nubwo ari ngombwa kubwira nabo mu rugo bibaye ko abo kubwira mu rugo byashoboka ubaye kubwira abandi bakabunga byashoboka ariko ugasanga twagiye kuri zo mbuga nkoranyambaga turasebanyije ari byo nanjye nka mama wawe wicaye mu gikari nk'umukecuru utazi ibiva iyo biva n'iyo bijya munshyizemo ibitutsi hari ibitutsi wumva kuri ku mashosho media ukumva bidakwiye nyamara tuganiriye nk'abanyarwanda twajya turebwa ubu tuganiriye nk'abanyarwanda cano yawe yaribwa ariko atari ngombwa ko ntuko umuntu kuri nyina cyangwa kuri se ntuko umuntu nanga umuntu nkajya kumwandagaza ku mashosho media nanga umuntu kugeza ubwo nshobora no gutanga amafaranga amugenzura kugira ngo agwe mu cyaha cyangwa avugweho icyaha kitari cyiza kimusebya buriya ni ibintu Imana yanga urunuka emwe n'abantu twumva bimaze kutugeraha abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga turabireba dukeneye ibituruhura mu mutwe ariko nta nubwo dukeneye kumva ibitutsi kumva umwana wa runaka bamutuka ku mubyeyi we kumva runaka bamuharabika ngo ameze gutya na gutya ariko abantu bageze ku rwego ruharabikana ubundi bana banjye cyeri igitsina cy'umuntu cyarubahwaga uko cyaba kimeze kose ariko iby'iki gihe ni ukujya hariya ngo runaka afite igitsina gito ese yagira kinini yagira gito byose ni igitsina kandi ibyo byose nicye ntaho yabishyira nta naho yabicikira ariko no kumubwira ngo ni gato ni kanini burya ntago buriya abasebeje uriya abasebeje umuryango nyarwanda kuko abatwumva b'abanyamahanga bari bazi ko abanyarwanda dufite umuco dufite n'urukundo baratugaya ubwo rero nabwira abakiri bato bajya ku mashosho media ko bagerageza gushyiramo ubumuntu kandi bagashyiramo umuco w'Abanyarwanda kuko nibawuta ni igihugu tuba dutaye turagiha abandi ese ubundi icyo gihugu turagihande ko turi guta umuco wacu tukiyambika isura y'ahandi igihugu cyacu nitugita turagihande ese ejo hazaza ko ndebe imyaka ejo hazaza bizaba bimeze bite abantu rero nibareke bajye gukorera ayo mafaranga ku ma YouTube ariko bakoresha umuco
bagira umuco bagira ikinyabupfura bubahane boroherane ubu se niba toroherane ubu ndacyabwira ba bana bajya ku mashosho media bagatukana niba tubahana leta umunsi yabijemo bizagenda bite aho nibizamera nk'iby'insengero ngaho ngaho da buri ibintu byose bi hari gihe ibintu biza ariko bikagira nicyo bisema nicyo bisobanura ejo hazaza habyo rero nkamwe mujye mwirinda n'umuntu naza aguha ikiganiro ukumva arasebye undi aratukana n'undi uzajya ubikuramo cyangwa uzinga ibikoresho byawe ugende kuko ntacyo aguha nta n'icyo ari guha ba bantu bawe bakureba kandi abantu bawe jya uharanira kubaha ibyiza ibi bitarimo ibitutsi bitarimo gusenyana no gusebanya ni byiza cyane ndizera neza ko urubyiruko ruri hano hanze ndetse n'abandi bose si urubyiruko gusa hari n'abakuru babikora ariko cyane cyane urubyiruko ruza kugiramo isomo rugahindura rukamenya uko twakoresha zino mbuga tukazibyazamo umusaruro aho kugira ngo tujye kwica izina ry'umuntu cyangwa se nawe ubwawe ngo wisebye ibyo tubireke twibwirire ku buzima bwawe ubundi nka mama Nick watangiye gukina filime watangiye gukina filime uri umubyeyi cyangwa watangiye gukina filime utaba umubyeyi oya nari nkuze nari nkuze rwose nari nkuze ariko nabitangiye mu buryo ntakubwira ngo niyo mpamvu hari igihe njya mbwira abantu ngo nuhura n'umuntu akakubwira ati yewe wahagaze nkakubwira ujye uhagararaho gato wenda ntukahate umwanya cyane ariko uhagarare gato wumve icyo akubwira narigenderaga nca hari i Nyamirambo ahantu kuri Rafiki Nyamirambo abantu benshi barahazi kuko habera imikino itandukanye hanyuma mpura n'abantu umuntu yabatengushye ntabwo mbivugaho cyane ariko yari yabatengushye ku buryo bashakaga umuntu ubafasha nuko ubwo ngubwo rero barambwira mbanza gusa n'uwumva kuko ariko ku mutima sinaberurira saba abantu ibi bintu bambwira kuko ndabishobora barambwira bati turakwereka ariko nkaba narigeze nshinga imbere ya kamera ariko ntavuga ndumufigira muri la filime bakinaga harimo umuzungu witaga Romo Dallaire nuko arimo mbese akina ubuzima yari abayeho inaha ajya mu isoko aha hagira gute nuko ubwo rero ndagenda ndakina ndagenda ndakora ariko mbikora mvuga ubwo ku mutima wanjye navuga Imana umfashe ibi bintu koko ibi bintu ndabishobora ariko Imana yaranshoboje kandi inshoboza inyura mu buryo butandukanye cya kintu ndagishobora byari icyo gihe sida yari ikabije cyane ariko n'ubu irakabije ikinyuranyo nuko ubu imiti iriho nyine bana banjye bantu mudukurikiye ntaho yagiye iracyashinyitse amenyo irasamye irashaka uwicakanga ikamugira igikatsi niyo mpamvu rero mbwira abantu bakomeze birinde bakomeze bitonde emwe n'utabashe kwifata hari uburyo leta yabyoroheje bagiye bashyira udukingirizo mu mabutike mpamya ko nta munyarwanda udaturanye na butike uwumva kwifata byamunaniye aho kugira ngo ashoke amanuke nabi ikizimbabwe agende ajye kuri butike agura ku gakingirizo agende yirinde uburwayi ariko anirinda no kuzatanga indezo kuko indezo irahenze na wa wundi mugenzi we bagiye guhura ye kumwicira ubuzima niba yigaga akomeze yige niba yarategereje umusheri w'imbere babana by'akaramata ye kumwicira ubuzima ndumva karinda umuntu ibintu byinshi
rero abantu bamenye ko iracyashinyitse amenyo icyo gihe rero niyo nakozeho nyikoraho nka mpima umwana w'umukobwa hanyuma sanga yaranduye gufata igisubizo rero niho hantu hatumye abantu bambwira bati yewe nubwo uvuga ngo ntago wajya gukina ahubwo uri umukinnyi wa mbere rwose natanze igisubizo ariko nabanje kumwigisha no ku hari ukuntu umuntu akubwira amagambo agasa naho yurura umutima wawe ukagenda ukoroha ku buryo mbese icyo yakubwira icyo ari cyo cyose kitaguhungabanye nuko rero nza kumuha igisubizo nabanje guca hirya no hino nabanje kubisasira hanyuma yaranduye ariko yarakomeye kandi arabyakira ubwo rero niho natangiriye iyo filime yitwaga icumu ryica niho natangiriye hanyuma ndakomeza ntago narondora ngo mbivemo ni amafilime ni menshi nakinnye ni menshi nakinnye pe n'ubu kandi nubwo navunitse maze koroherwa hari abantu nakiniye muri iyi minsi narabakiniye kandi ntago byambujije gukora neza nakinnye neza kandi nkora neza pe nk'umuntu muzima kuko ahantu hose utapfuye mu mutwe uricara ukavuga nuko ushobora kuba ufitemo imana wari ufite imana yo kutabizi ni ukuvuga ngo ntabwo ari ikintu wari usanzwe ufite uvuga ngo nzaba umukinnyi wa filime reka da rega burya umuntu ushobora kuvuga ngo nzaba iki ni umuntu wenda uri mu ishuri ryacyo hari ukuntu uba uri mu ishuri ry'ikintu ukavuga uti nzagenda ni konsantere wenda ni urugero kuri kamera nzaba umukameramani ibintu nk'ibyo mfata amafoto mfata amavidewo ariko niba nta na kimwe nari ndimo ntatekereza ntacyo natekerezaga ntabwo nabitekerezaga rwose ibintu kera nkiri umwana nyine natekerezaga bihabanye n'ibi n'indimo ubwo se ibyo aribyo byose wayitangiye nyine uri umubyeyi ndi umubyeyi kandi mukuru wumvaga bimeze gute kuba ugiye gukina filime uri umubyeyi w'abana ukina filime nabo ibyo aribyo byose wagiragamo imbogamizi ni inshingano zikomeye kuko turabizi neza ko kujya kuri tele ugiye kuri filime ugiye gukina filime byatwara n'umunsi wose nk'umumama ufite abana ni gute wabihandulingaga ni gute byose wabifatanyaga ukamenya ko uno mwanya ari uwa filime ukabona undi mwanya wo kwita ku bana n'umuryango wawe rero nkimara gukina iyo filime reka nsubize ku cya mbere wambajije nkimara gukina iyo filime isohotse nabanje kubona amashusho numva siniyakiriye neza ariko ngeze aho ndavuga nti oya nkini ya kabiri navuze niba ari ninjiye nta kibi ndimo ni inyigisho ndimo gutanga bya bintu ni na byiza birimo inyigisho zo kwigisha abantu iki numvishe nta kibazo ku cya kabiri rero mbaje uti wabifatanya gute n'inshingano z'urugo ibintu byose umuntu niwe wiha gahunda ntakigeze gipfa ngo nuko nagiye gukina filime reka da naragendaga byose nkabishyira ku murongo nkakora nkataha nimugoroba ariko iyo nabaga ndi buri buke nkajya gukora nararaga ibintu byose mbishyize ku murongo niba bajya kwiga niba umukozi nkahasiga amubwiye ibyo akora n'ibiki byose mbese umuntu niwe wiha gahunda y'urugo rwe y'ibimureba byose niyo byaba bimeze gute kandi bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo nta nzovu inanirwa umutonzi wayo uko byaba bimeze kose uko byaba biremereye kose utega ibikanu n'umutwe ukabiheka kandi bigashoboka nibyo ubungubu waramenyereye birumvikana ko umazemo nk'imyaka ingahe muri indasitiri ya filime si imyaka nka cumi n'irenga yego
buriye myaka yose hafi 15 buriye myaka yose hari abantu bize bakucisha intege cyangwa se nubone support nk'urugero muri famiye wenda bakubwetse urabona ari ibyo bintu wakora ibintu nk'ibyo urakoze cyane iki kibazo mbajije ukibarije abantu bose badukurikiranye nacyumvise ni cyiza buriya mu buzima ahantu hose umuntu yajya gukora nta buri urucantege umwana arabyuka kiga hoteleri iwabo bakamurihira amafaranga bategura ejo hazaza ariko nta buri umuntu umuca intege ati buriya wabuze ibyo wiga ese buri uzajya gukora muri hoteli ese ubundi nibarize n'abadukurikirana cyangwa n'abandi mbese nibarize abazadukurikirana iyo hoteli bayishinze idafite uyikoramo byagenda bite hagomba kugira ababyigiye bajya gukoramo ugasanga nk'umuntu abonye umwana w'umukobwa ariga gukamera atari kubwo umwana w'umukobwa uruwo kwirirwa inyuma nyamara biramwinjiriza nyamara ejo bizamufasha mu rugo rwiwe n'abana be n'umugabo we ugasanga nk'umuntu arirwa abivugaho atubwo wabuze ikindi wakwiga icyo nicyo cyamujemo kimuzamo w'ikimubuza rero mureke kuko ntago kuba kameramani aribyo bizatuma wa mukobwa abikirara ahubwo agira ibyo ahugiraho nta nubwo ubwo burara yabasha kubona uko abukora ikindi nibwiriye n'abantu bajya bavuga ngo abakinnyi ba filime ntabwo ariho hashingiye uburara nta nubwo hashingiye uburayi iyo ubijemo ufite n'uburara ntabwo uramamo ujya kubona ukabona umuntu yagezemo burake yaragiye aho ngomba rero kubaza urabona urubyiruko rw'igihe nanone ubusanga bari kujya muri izo industries za filme sibyo niba atari filme yagiye mu makripe y'indirimbo ibyo byose ni ibintu uhura na kamera kandi ugahura n'abantu benshi batandukanye aho ugasanga hari bamwe pe bafite impano yo kwactinga barabikunze ariko ntibibagendekere neza hakaba ari ibyo babasaba biri bitari ngombwa ko babibasaba sibyo wabwira iki abo urwo rubyiruko cyangwa se abo bantu bakanga ko umwana cyangwa se umukobwa agaragaza impano ye kuri ku kintu yisangamo yego urakoze cyane ngiye guha igisubizo ko kandi nk'umuti urambye ku babyeyi bamwe abona umwana we yagiye muri kiripe cyangwa yagiye kuba umuhanzi cyangwa yagiye kuba umukinnyi wa teatre cyangwa wa filime oya nimusigeho babyeyi banjye babyeyi beza rwose babyeyi b'u Rwanda reka umwana yinjire mu kintu yiyumvamo niba umubuza kujya guhanga indirimbo ngo ayiririmbe cyangwa kujya muri kiripe ngo abyine cyangwa kujya kuba umukinnyi wa filime ibyo si byo byamutera uburara hari ahantu uri kumva nabi ashobora no kujya gusaba akazi ahandi hantu utatekerezaga akahurira n'umuntu umuyobya umutima we wagenda ukagenda cyangwa utagenda ariko ntabwo uburaya bushingiye kuri sinema cyangwa mu buhanzi abahanzi b'abakobwa bacu b'abahanzi n'abakobwa b'igihugu n'ejo hazaza n'ababyeyi b'igihugu hejo hazaza ntago rero ntago ari ibirara cyangwa ntago ari indaya oya bavamo abagore beza bubaka kandi bagasigasira umuco nyarwanda niyo mpamvu rero mbwira nk'umubyeyi ubona umwana we yagiye mu buhanzi bw'indirimbo mu mateatre mu mafilime agatangira kumucira urubanza oya kimwe n'uko yaba akora n'ahandi yaba akora muri banki akaraya use ntanda zibaho zakora muri ayo mahoteli cyangwa mu majanse yandi cyangwa mu biro runaka uburaya buturuka ku muntu ku giti cye ntabwo buturuka ku cyo akora icyo akora ni ikintu kimwe n'icyo ari cyo ni ikindi rero niyo mpamvu abantu tudakwiye kujya duca imanza
ngo tuvuge ariko ikintu nshima Imana abantu batangiye kuvuga ngo mama nike ngo yagiye mu mafilimi ngo nanze kuvuga izina bavugaga yagiye mu mafilimi buriya yabuze iki buri eh hari inyigisho ubu ntambutsa hari message igirira abanyarwanda benshi akamaro ariko iyo nyipfukirana nuko iba yaraheze mu kabindi ugikari yo mu kimuga ubwo rero niyo mpamvu buriya umuntu wica urubanza wicira umwana urubanza ngo yakoze iki yagiye gukora iki ahubwo musengera Imana izamufashe cyakintu ikimuheremo imigisha cyakintu ikimuheremo amahirwe byiza cyane ariko none hari ama roles cyangwa se uburyo abakinnyi bagiye gukina babwira gukina muri buno buryo sibyo ugasanga nk'umwana aracyari muto atapana muto w'umubebe ariko umwana muto nyine w'urubyiruko nagarashaka umugabo akaba ari role mamuhaye yo gukina ugasanga iyo role nayo iramwangije kuko abantu hari ukuntu tuba twishimye nk'ababyeyi turi kuri filime ukabona ari umukobwa turi kureba wenda cyangwa se umusore ari kureba ibintu bitari byiza ugasanga umubyeyi kubwe ariko se nkuriya buriya ari mu biki ngo use kuki atabikora uko urumva kandi ni filime ugasanga wenda niba ari seri turikomeza tuyireba bikazarangira yishizemo wa muntu banahura ukabona naga mwishimiye hari abo bakunda bitewe na role bakina hari n'abandi badakunda bitewe na role bakina wowe nka mama Nike hari munsi n'umwe wigeze ujya gukina bakagweza role utishimiye buriya rero iyo uri umukinnyi nyamukinnyi yego reka mbanzirize kuri kara wabaje mbere k'umuntu ukiri muto kuba yahabwa role runaka yakine ahubwo buryo iyo yayikinnye abantu bakamuvuma cyangwa bamubona bakamubonamo cya kintu aba yagiye neza neza akiterekamo neza akayikina neza kubera ko ntago twahora dukina ibyiza kuko turi mu isi yanduye irimo ibibi isi yacu irimo ibyiza n'ibibi ubwo rero bya byiza bigomba gukinwa n'ibibi bigakinwa kugira ngo bigire uwo bikosora wa mukinnyi arimo gukina bamuhaye ya role ariko arimo gukosora umuntu hariya nako si umwe arimo gukosora abantu hariya bitwara uko biboneye bigira uko bishakiye arimo kubakosora ubwo rero hagataho ni inyigisha barimo gutanga n'uzajya ubona ahubwo yanzwe kubera ya role yahawe ujye umenya ko yakunze yakinnye neza bambe yakinnye neza yagiye atakaramo neza rwose hari wowe hari role bigize baguhereza urakoze cyane role ntayo nigeze nkina numva mbangamiwe nagendaga nkahabwa amarole y'ababyeyi kereka rimwe filime yitwa Urukiko nigeze gukina nta nk'umukobwa wanjye nzaratsi ariko nanone ntabwo nigeze numva inteye ubwoba cyangwa inteye isoni kuko nzi ko ari ibintu bibaho hari abo nabwiraga kandi bariho barahari bariyizi bashobora guha umwana w'inzaratsi aho kugira ngo amubwire ati genda wubake utuze ahubwo akamujya kumushakira ibintu by'ibiti byo guha uwo mugabo abo ngabo iyo nyigisho yaratambutse kandi mpamya ko hari icyo yabasigiye abantu nk'abo biba bikomeye ariko ntabwo byaba byoroshye nubwo wakina neza ariko ukabuzi neza yuko abantu bari kuvuga nabi hano hanze ku mihanda nabwo ni amahoro ugira reka rero nkubwire ntuzagendera kuri icyo ntuzagendere kuri icyo dore uracyari muto uzakora icyo wumva wowe uri gukorera abantu kugira ngo kibahindure uzakora icyo wumva wowe kiguhesha agaciro kiguhesha ishema gihesha ishema igihugu cyakubyaye n'ababyeyi bawe n'umuryango muri rusange ariko abantu bo umuntu yashatse kukuvuga yashatse kuguharabika yaguharabika nibyo hari filime bita Inarengore wakinnyemo buriya na sene wigeze ukinamo ikakubangamira nta sene nigeze nkina
ngo imbangamire kuko nabaga nzi ko hari inyigisho ndimo gutanga hari umuti ndimo kuvugutira abantu bayireba ibira byo kujya gukora mu rugo nari mfite icyo nshaka nagombaga kujya gukora mu rugo kuko nari mfite icyo nshaka no gutabara umwana wanjye kandi nkanga kumwibwira kumwibwira byari kumuvana aho yarari mu rugo rumeze neza afite uko ahagaze ashobora kumurihira ishuri nyamara iyo bamunjugunyira ntago nari kubasha kumurihira ariko njyayo kumuhagararaho kandi nkamuhagararaho mu bwenge bakamuhumanya bakabishyira hariya buriya abantu benshi bakunda kubangira amatwi abantu benshi bakunda kubangira amatwi nkabangira ugutwi nkumva ibyo mabuja avuga agiye kumukorera hanyuma yaba agiye kumugera iruhande nkamuhamagara namuhamagara cya kirahure yari afite akakimena atari yananywa urumva ko nari nahagurukijwe n'icyo nzi yego rero nta kigeze kimbangamira kandi niyo seni narayikundaga iyo rori y'umuntu wo mu rugo narayikundaga cyane igihe umaze ukina filme sibyo umubyeyi hari igihe uba uri muri situation wenda zitakoroye nk'umubyeyi ari ibyo uri gukemura aha bakivangamo n'akazi na munsi n'umwe wigeze hari project n'imwe wigeze uhagarikura ku buryo wakubwira ati hari project iyi tugiye gushyira ino filimi iyi cyangwa se tugiye gukora ibi urabonye kukavuga wapi simboneka bitewe n'impamvu z'umuryango ibyo ngibyo niyemeje kujya muri sinema numva ngomba kubibangikanya kuko byose ni bifitiye akamaro ari ibyo bifitiye akamaro ari n'iby'urugo rwanjye bifitiye akamaro nirinze kuba natenguha uwantumye nirinze kuba natenguha nakwicira umuntu proje nkagenda nkabura bakanshaka bakambura kandi mpari ntabwo nigeze mbikora ntabwo byigeze bimbaho rwose na rimwe niyo na wenda nta muntu utarwara ariko ugasiba uwo munsi umwe bakawuguhindurira ibyo nta gikuba cyacitse bene ibyo ntacyo biba bitwaye birashoboka ko nasiba uwo munsi nti nyamuneka dore narwaye mu mpindura undi munsi iyo ukorana n'umuntu neza arawuhindura ubwo rero rwose narabibangikanyaga kandi byose bigashoboka ibyo byose ari imbogamizi wahuye nazo umubyeyi sibyo imbogamizi zo ntabwo ari ibintu biba byoroshye ibyo byose cyane cyane ko twe igitsina gore tutagira izo mbaraga zakora imirimo myinshi icyarimwe nk'umubyeyi ni izihe mbogamizi wahuye nazo gukina filime unagira hari ukuba uri gukina filime utabona umwanya wenda wo kuganira n'abana ukabona hari ibyo bari gukora bitari kugushimisha ukishaka akavuga zino filime ndi gukina ziri gutuma wenda natita ku bana banjye nabo wenda babona wajya ko yagiye se natwe katugende ni izihe mbogamizi wahuye nazo ni gute wazi wabikemuye ukavuga ukazova kaminga ubu buryo rero nabikemuye ntago muri filime dukina ngo dutahe ijoro dutaha kare ubu ushobora kugera mu rugo saa kumi n'ebyiri n'igice saa moya n'igice aho hari umwanya wo kuba wakwicara ukaganira n'abantu kandi kuwa gatandatu no ku cyumweru sinakoraga nabonaga mfite umwanya iminsi ibiri mu cyumweru burya nabaga mfite umwanya uhagije ntacyo byambangamiye buriya nta n'uwavuga ngo byamubangamiraho cyane cyane ko tudakina tubayo cyangwa dukine dutahe saa sita z'ijoro saa munani kandi burya niyo wataha icyo gihe ni akazi ugira ubundi buryo waranje ibyawe ariko hari ababyeyi bo ubundi hari abantu bakina bagakina nijoro ugasanga bitewe n'ukuntu byagenze amasaha mwihaye yarenze mukora no ku masaha ya nijoro ugasanga wenda hari umubyeyi hano hanze sibyo ufatanya uwo muryango agafatanya no gukina filime
ugasanga biramugoye ugasanga hari na road none ari gukina abana be bazakure bakamureba wenda urugero umubyeyi akinye ari umumurozi cyangwa se ari umugome abana bazakura cyangwa babuzukuru bazakura babireba hari ishusho yindi bazamubonamo niye nama wagira cyangwa se naye magambo wabwira abo babyeyi bano bari hano hanze bari gukina iyo filme bari gutanga izo message zikenewe cyane ako ugasanga bari guhura nizo nzitizi z'uko batari kwita ku muryango kimwe kandi nanone nibabone niyo message nziza basi ngo bavuge ngo turiyo twagezeyo hari ibyo turi gukora message nziza feedback nziza bari kuduhereza ku bintu turi gukora ugasanga agiye nko kubivamo inama nagira nk'ababyeyi bagira gutyo umunsi umwe akumva yacitse intege oya komeza urugendo uwo mwana azakura asobanukirwe mbese n'ubu navuga ko hari aho filime nyarwanda zigeze aribyo zakuye abantu mbere ntibabyumvaga ntago babyumvaga umusore wa runaka yabaye ikirara asigaye akina filime mu nkumi ya runaka mbese gutyo ariko ubona ntago bikimeze nka mbere byarahindutse ubwo rero umuntu arasobanukirwa akamenya ko ari umubyeyi we hari message yatangaga ku bantu runaka kebura abantu runaka cyangwa yigisha abantu runaka atari ukuvuga ngo ni yo kamere ye cyangwa mbese ni wo muco we ikindi kandi hari aho basaba umuntu gukina seni wenda ya nijoro yayikina ni urugero seni yo mu rukerera seni yo mu rukerera wayikina kandi ubuzima bugakomeza kuko icyo gihe nawe wiha gahunda ibyo ari byose wowe n'umwanya warabiboneraga nta kibazo nigeze ngira niba mbona kariya kazi ari akazi kagoye kuko hari ukuntu mujya gukina bavuga ati action ugahita ubyita cut mugahita mwongera mugatangira gutyo paka ukoze ukinnye nk'uko babishaka gukina nyine umuyobozi mwiza no gukatinga kugira ngo utaza gukina ibitari bimeze neza utaza gutanga filime mu maso y'abantu itari nziza ntago uyiyoboye rero nawe yakwemera ko ujya hari ukivura ugutuka ushaka ukica ibyo ushaka ugakiza ibyo ushaka arakubwira ati umurongo ni uyu kandi koko ukawugenderaho wowe se uzaduha filime yawe ryari filime yawe uvuga ni project yawe si byo kuko ntago se yabura oya nari narabitangiye ariko nza kureba ndabihagarika ndavuga ni umuntu yarwaye agafata proje ariye biba bisaba gutekereza no kumva mbese kubikora n'umuhate wawe wose wivuye inyuma ntibyashoboka rero kandi byose utabasha kubyikorera ibintu byose ushaka ngo baguhereze oya naravuze ngo reka mbanze nkire yego ubwo turizera neza ko ugikira turiya filime urashaka kutubwira se gato mesaje uri kuduha basi mesaje uri kuduha cyangwa mesaje yerekeye basi kuki murashaka se mbashyiriho akantu gato reka mbonje abana banjye nyabusa ni nk'aba mucuruzi ucuruza ubunyobwa mbonje akarinda arenga umuhanda babonje bugashiraho tubonje rero ariko ami ko ndi nyoko iyo nkubwiye ikintu kabiri gatatu kane gatanu utanyumva urumva uzumva nde ese ejo hazaza hawe nahaye ejo uzaba umubyeyi ubyarira igihugu uzakibyarira ute urara mu muhanda amina
ukwiye kunyumva nka nyoko. Amin. Wikomeza kuntera gahinda. Reka, reka, hagarikiraho. Vimbere nikagende. Vimbere se. Vimbere. Genda. Urandeba siki. Ubwo ibyo nkubwira ntago ari byo. Reka nkubwire ni ukuri I surrender nakitwa njye nibwo bwa mbere mbonye nyine umuntu akikinisha akarira agaseka ufite impano bya bintu n'imana urangiye cyanyira umwana kwa tukura uriya filime cyane mwari ukuntu abantu uri kwakta bati ndashaka kuba umu actor ako bantu njye nahita nseka No, by that mean. Na wana asete. Uftimana, ni man. Nyine, usibye na biriya hari nibyo ubona bigushimishije, ukishima kandi ugaseka, ugaseka. Mbese reka mbakubitire ukamwe. Karibu umwana wa. Aho icaraho, icaraho ndabona ufite ibinyamuneza nukuri. Byakugendekeye neza yego mwana wanjye wagize amanota meza ngufatiye iry'iburyo kibondo ibyo nibyo mba nifuza ngo wagize 80 yose ariko mana uhabwe icyubahiro muneza wanjye ntago waburi neza y'Imana kandi nawe ugenda neza kandi witwa muneza mwana ndagushimiye genda umuntu niwe wubaka ejo hazaza he neza kandi umuntu niwe wigira rero mwana wa koraha uri umugabo pe koraha ndagushimiye cyane ngaho rero ugenda urebe hariya mukabati hari imineke hari n'ubunyobwa bwo guhekenya hari ubukaranze n'ubudakaranze ariko ushatse wakwirira no ku budakaranze butuma umuntu adasonza ngaho ugenda ubundi bindi turaza kubiganira ndaza kugushakira ikintu cyo guhemba ariko ikintu nguhembye cya mbere ni ukukuragiza Imana igakomeza gusigasira ibyo ukora kandi igasigasira n'umutima wawe ngaho rero ugenda aho ngaho muri ako ko hirya oya aho ngaho ni muri ako ko hirya hafi y'icyo gisoroye niho nayipushe sewe nagira ngo bataza kuyirya buri ubu nagira vuba nta kazi kawe nibanga baraza kuyikuryana Mana yanjye si uko kugira bishobora ngira byinashobora kandi ndabikunda niba ubikunda rero uzabyinjiremo naseka pe wapi ahubwo ngira azaza kubareba muri gukina ahubwo uzi ko kuno tuyireba kuri televiziyo cyangwa ku matelefone ntabwo ibiryoshye buriya uhibereye niyo yari byoshye uhibereye ubireba wumva waseka ubundi napfuye hari umwe mu bana bawe bajya bifuza nabo kuba abakinnyi ba filime harimo umwe kera wa kinaga theatre arabireka kubera ko ahubwo azi impamvu kereka ari bubibisobanuriye gusobanura ikintu cy'undi n'ibi hari n'undi rero wari watangiye kubyinjiramo nawe arabireka kubera ishuri
akura byishimira ibona ko abana bawe bari gushaka gutamba ikirenge oya ndabyishimira ndabyishimira erega igituma mbyishimira nuko atari bibi ntago ari bibi ubwo ntawo naba ntaneye nababandi babona umuntu yagiye kwiga ikintu runaka bakavuga ko ari icy'abahungu ubwo ya myumvire naba mfite imyumvire nk'iyabo runaka yagiye gukina umupira kandi n'iby'abahungu nyamara erega n'abakobwa barabishoboye abakobwa barashoboye umuntu uzicara akavuga ngo umukobwa ntashoboye uzamenye ko afite ubujiji umukobwa ntacyoye ntacyo atashobora umuhungu akora rwose yego ibyo kabisha ko hano hanze ari abantu bafite imyumvire myinshi itandukanye bavuga ko umukobwa ntabwo yaba umukameramani ntabwo yaba ari we uri inyuma ya kamera ntabwo yaba umwubatsi yaba umwubatsi umuhungu ntajye kwiga ubwubatsi umukobwa ntajyeyo oya ntajyeyo najye kuba umuganga najye kuba umwarimu ariko nyamara abakobwa burya cyane cyane iyo umwana agiye kwiga mu kintu yiyumvamo akagikurikirana akiyumvamo biramuryohera cyane kurenza kandi aragishobora ahubwo se tutaravaho ngaho kuri gender balance urumva bavuga ko umukobwa nye turi gushaka ko hazaho uburinganire sibyo aho ugasanga mu ngo z'iki gihe nubwo bavuga ngo hari umwami w'urugo kuki batavuga ngo hari umwamikazi w'urugo se kuki se ye baba we burya rero natwe turi abamikazi ariko umwamikazi byumve hari umwami ariko ugira ngo buri umwami si ubanza bumva bitaba nka 50 kuri n'undi 50 ariko binabaye 50 kuri 50 ariko tukoroherana kandi tukubahana byaba byiza sinumve ngo niba ari uburinganire ndava mu kazi nindangiza njye guca ahantu mfata agacupa kandi nyamara umugore afite inshingano nyinshi kureba abana gukurikirana uko bakoze tide uko umukozi se niba yabakarabije cyangwa se niba nawe ubwe afite inshingano zo kubikarabiriza hari aba mama agira inshingano zo kwikarabiriza abana be rwose umwana agahamaho akaza kumwikarabiriza atashye ubwo rero niba n'umugabo aciye hirya akanywa ku gacupa niba hari umurimo yaza akagufasha ni byiza ariko ntabwo dukwiye kugira ngo niba usanga tugongana turagongana kubera iki uvuga ngo umugabo se kuki yakoze iki ngo kuki igihe ntagikora umugabo nagira atya akagira irari nawe uzagira utyo urigire ngo nuko wabonye yarigize oya kuva na kera byabagaho ariko umugabo warebye hirya akagira irari atandukanye n'umugore igituma mvuga ko batandukanye umugore wagize irari akagenda mu bandi bagabo ntago guhindukira kwe byoroha agenda agiye ariko umugabo wagize irari wenda akagenda agaca hirya ku wundi mugore ntabwo bimubuza inshingano z'urugo rwe nta nubwo bimubuza kubaha umugore we aribyo aramwubaha akanavuga ati umugore wanjye atazagira atazabimenya ariko ubwo umugore warebye hirya biba byarangiye agenda agiye kubera ko ntagira rutangira niyo mpamvu rero tutakwishinga ngo umugabo yakoze iki ngo n'umugore amwigane umugabo ni nyir'urugo ni umutware w'urugo umugore akaba umwungirije dizayine neza ko hari ababyumvishe nange ndimo wabyumvishe umugabo wagiye kuraya umugore akamwigana buriya defo y'abagore ntibagaruka ntibahindukira wowe se ubundi ubyumva gute ko umugabo aguciye inyuma akagaruka umugabo iyo aguciye inyuma waragaruka kandi akanagutinya akanatinya ko wabimenya akanatinya ko byamenyekana niyo bimenyekanye n'ibyago aba agize ariko ubundi ntabwo ajya kubikora kubera ko akwanze cyangwa afite ikindi kibyihishe inyuma ariko umugore wagiye aragenda akavuga ati nashaka bimenye tuzahangana
Eh na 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 nuko birabitandukanye igituma umugore wagiye guca inyuma umugabo we atagaruka cyangwa akabivaniramo agasuzuguro cyangwa iki umugore ajya guca umugabo inyuma kubera amakosa menshi yabonanye umugabo we noneho bigatuma agenda avuga ati nange muhimi ntago agenda afite irari ryo kuvuga ngo abonane na wa mugabo runaka ahubwo agenda ari uguhimana gusa nawe kumwirataho eh niyo mpamva benshi agenda agasa naho atagarutse wowe ubibona gute ko umugabo acinye mu mugore we sibyo umugore arabimenye gutanga imbabazi aba ari ibintu bikwiye umuco w'abantu simvuga umuco w'abanyarwanda gusa umuco w'abantu gutanga imbabazi ni ikintu kizima ntago wabana n'umuntu ntago wabubana na marayika niyo ataguca inyuma yakora n'ibindi by'amafoto by'amakosa ariko ukababarira babarira kuko buriya utababarira nawe ntaguzi ikosa uzagonganaho n'Imana ntikubabarire gusa we muri wowe habe mu kubabarira iyo ubabarira hari aho bikuvana naho bikujyana ukamubaruka ukamureka okay ari kumubabarira mukagumana hari no kumubabarira ariko mukarekana kuko ndumva niba umuntu baguciye inyuma yakuciye inyuma nyine kuko hari byakuburanye nakomeza agenda bishake akureke reka rero nkubwire buriya abantu batekereza ko wenda umuntu aguciye inyuma afite ibyo yakuburanye ntaho bihuriye na gato kuko akenshi n'irari si ukuvuga ngo wabuze ikintu kuri runaka n'irari iryo rari rero uramureka aragenda akagenda aragaruka gusa ugasaba Imana ngo ajye yibuka kwirinda kuko buriya na kera byabagaho abagabo baragendaga byazanatinda erega nta mugabo ujya ku wundi mugore ngo ashaka kubyereka umugore we uya cyangwa mwanzi uya ni ryarari ibureri yagiye abashaka ngo bye kuzamenyekana kandi ntabwo aba yifuza ko byamenyekana kandi niyo bimenyekanye rwose ni umwaka abagize ntabwo aba yanga umugore we rero icara mu rugo rwawe umenye iby'urugo rwawe umenye abana bawe umenye umugabo wawe nta byacitse na kera byabagaho kandi abafatwa si uko ari bo basambanye hariho benshi badafatwa kandi baraciye ibintu yarabaye rwa komine pe imfizi ya komine akarere kose akazunguruka ariko ntafatwe ngo agiye kumugaragaro ndatekereza ko watugira inama nyinshi cyane abumvishe nanjye ubwanjye numvishe hari byinshi nize ndumva amagambo atubwira arimo ubwenge bwinshi kandi Imana ijye iguha umugisha ku bw'inyigisho utanga either muri filime ndetse no mu biganiro duhereza ko hari abandi usanga bagiye muri film industry aho ugasanga kuko hari role wenda kina mbi bitewe na comment abantu bamuhereza aho kugira ngo ababwire ko ari message aba ari kubaha ahubwo agashaka guhangana nabo nabyibutse yuko ni message ndi gushaka kwigisha hari byinshi ndi kwigisha abantu ndi gukina ibibaho mu buzima busanzwe aho ugasanga niyo bamubwiye ngo ukoraga kuko ni inshinzi akajya guhangana nabo aterana amagambo nabo nyine aho ngaho nagira inama nk'umuntu uba yakinnye role ituma abantu bamwanga namugira inama ko atahangana nabo babafana be ahubwo abakunde ahubwo anabigishe igituma yakinnye ya role yaririmo inyigisho yigisha abamukurikiranye rero ntabwo agombye guhangana nabo kubera ko wenda bavuze baturiya mukobwa ashira isoni ngo amere nka hari umukobwa wajya gushira isoni bukeye abantu baravuga batari ko bata umukobwa wo kwa runaka ashira isoni ndamaze mwabuntuzamo urumva ko ahise yigaragaze kuko yazishize
bafite yigaragaza ko ari umushitsi w'isoni ako kanya mu maso yabo kandi wenda ababibabwiye wenda banamubeshyaga cyangwa se mbese ntakoza aka geste kerekana ko ibyo avugwaho abeshyerwa ahubwo ahisa bigaragaza dusoza urubyiruko kuri kujya muri film industry muri no minsi turi mu bihe byo gukoresha telefone cyane sibyo cyangwa se ugasanga twicaye ku ma YouTube turi kureba turi ugasanga babandi bari kukina filime ubu ngubu baje vuba muri film industry bahise bamenyekana cyane ko batangiye kwiyumvamo ko babaye abastari basaba bari kwiyemera kandi ugasanga mwe ba legend mumaze igihe muri film industry mwamenyekanye mwakoze izina mutiyemera ugasanga uwo mutoya we turi kumusaba twe nk'abanyamakuru turi kumusaba interview arabyanze cyangwa se yabanje kutucisa hirya no hino ibyo wabivugaho iki urakoze ikintu nabivugaho kumenyekana mbere ya byose tuzabanze tumenye ikintu cyo kumenyekana icyo ari cyo buriya niba umenyekanye ubuzwi n'abantu benshi babera umuti w'indwara barwaye babere urumuri aho bari mu mwijima babere bakirigite baseke ni ibintu byinshi navuga kuko niba uzwi cyane binyenyeri wijya hariya ngo uvuge ngo nageze aha oya nyamara se shenge uhageze kubera ba bantu buriya abantu ni beza turazamuka ariko tuzamurwa n'abantu turamenyekana ariko tumenyekanishwa n'abantu abo bantu rero batumye tumenyekana tugerageze kububaha no kubagirira natwe urukundo nk'uko badukunda kandi ikindi wa mucyo n'urumuri tubisesekaze kuri buri wese twe kugira uwo tubera umwijima icyo nicyo nabwira abadukurikiranye ikindi kandi ugize amahirwe yo kumenyekana bikuviramo igisubizo bikaviramo na mugenzi wawe igisubizo ikindi kandi kumenyekana ntago bibujijwe kuramukanya kumenyekana ntago bibujijwe kuba umuntu yaguhagarika ati ko nkukeneweho iki n'iki mutega amatwi wumve icyo agukeneyeho niba ugishoboye kimushye kandi kukimuha ni uguha abanyarwanda benshi igisubizo nk'ubu ngubu twakoranye ikiganiro hari uwo uri bugumve ugikurikirana akumva avanyemo ikimugirira akamaro yego nubwo abantu bose batabyumva kimwe ariko abantu benshi barakebuka bagakeburwa kubera ibiganiro abantu batanga niyo mpamvu rero navuga ngo kumenyekana kwawe bihe bagenzi bawe urumuri bye kubabera umwijima murakoze murakoze cyane kubwo umwanya wanyu mwaduhaye kandi nk'uko muri kugenda mukira turabifuriza gukira vuba mukongera mukaduha izo filime mukongera namwe iyo filime yanyu mwatweretse mukayidevelopinga tukabakurikirana turabifuriza imigisha murakoze cyane bana banjye rero ndabifuriza imigisha ndabifuriza ntabwo njyewe imyaka ngezemo nakwima urubyiruko ikiganiro impamvu ndayikubwira ubu ku nzu uri kubaka yawe nshyizeho itafari wenda rimwe da n'undi azashyiraho irindi n'undi azashyiraho irindi inzu yawe yuzure rero kwima umwana cyangwa kwima mbese kwima umuntu ukora ubuhemutse umuntu arimo gukora wowe uri kumukurura ngo usubire inyuma nkaho wamubwiye uti kuraje jya imbere kukubwira rero ngo kuraje ni uku nabahaye ikiganiro rero nkikwimye kandi nta mpamvu ivuga ngo runaka ngo wenda ngo ndarwaye narembye yego n'ubu ndarwaye ariko sindembye ku buryo nanirwa kuvuga ubwo rero mba nkukurura nkujyana inyuma
rero ubyo ngeretse itafari ku byawe ni igihugu mba nzamura iyo uzamutse ugira abuhakazi cyagihe umunyarwanda karamuka akabona ibishyimba akabona ibijumba murakoze murakarama murakoze cyane